Ibihe byiza kuri mwe mwakoze subscribe kuri Gasuku Media TV na muhungu w'abanyarwanda Jesus Christ wabanga icyogere mu nkuba umwami w'abagore banyarwanda banyarwanda kazi banje kubasuhuza amahoro y'Imana nyagasana akomeza abahane namwe nongera kubivuriza kugira igitondo cyiza cyo kucyumweru ndetse uyu munsi wabera umunsi w'amahoro n'umugisha ndetse mukomeze kugenderana na nyagasani uhoraho so Majinga ya ngaya, umunsi wa none ndagira ngo wenda tuganire ku kintu kimwe cyagarutsweho na nyakubahwa senateri Evode akaba rero yavuze agira ati kuba u Rwanda rwaneka abanzi barwo mpamya neza ntashidikanya yuko nta kosa ririmo. So ayo magambo rero ya senateri Evode yavuze niyo ngira ngo wenda magingo aya ngaho umunsi wa none tubace kuba twayasesengura cyangwa se wenda natwe tukarebera hamwe mu mbonerahamwe ese koko wa mugani birakwiye cyangwa ntago bikwiye turaza kuza gufata conclusion ku musozo ariko nanone turebe no kubera iki yabivuze cyangwa se wenda nizihe mpamvu zatumye abivuga. Senateri Uwizeyimana Evode rero akaba yagaragaje ko nubwo hari inkuru zikomeje kugenda hanze zivuga ko Rwanda rukoresha Pegasus mu kuneka abantu bari hanze nyamara bihabanye n'ukuri, ku rundi ruhande avuga ko kuba igihugu cyane kabanzi bacyo nta kibazo kirimo na gato. Urumva mu myaka igiye gishira nibwo abantu bagendaga batangaza cyangwa se hirya naho hino ku mbuga nkoranyambaga zidafite ukuri na guke bagendaga bagaragaza ko mu Rwanda rukoresha Pegasus mu kuneka abanzi b'igihugu cyangwa nerarara bavuga utuntu twinshi cyane ariko inzobere cyangwa se impuguke mu bijyanye na politiki zo zikomeza zigenda zigaragaza yuko rwose kuba u Rwanda rwaneka abanzi barwo nta kibazo na kimwe kirimo. Ibi ngibi rero na senateri Evode akaba yabigarutse avuga ati rwose ngiyewe ku giti cyanjye ndabona kuba u Rwanda rwaneka umwanzi warwo aho yava akagera umuntu wari wese ushaka guhungabanya umutekano w'abanyarwanda kuba u Rwanda rwamuneka nta kosa ririmo. Ibi rero senateri Evode akaba yabigarutseho mu kiganiro isesenguramakuru cya Radio Rwanda aho yagaragaje ko buri gihugu cyose kigira uruhare mu gukora ubutasi bwo hanze y'igihugu mu kurushaho kumenya umutekano wacyo. Nk'uko mubizi ukuntu ibihugu biteye ku isi yose, ibihugu bigira abo bita abaspy cyangwa se les espions baba bagomba n'ubundi kuba barimo baratata ku bindi bihugu bahanye imbibi cyangwa se wenda n'ibindi kugira ngo babashe kuba bamenya umutekano w'igihugu cyabo niba koko dutekanye cyangwa se ibintu bitameze neza. Niyo mpamvu rero mubona hari abagabo bataryama ngo basinzire ahubwo bahora bari mu kazi bwo kugira ngo batunindire umutekano. Aho ngaho niho mpita ngaruka kuri His Excellence rwose uriya mugabo wavuga ko aryama agasinzira yaba agiye kure y'ukuri kubera ko akora ibishoboka byose ngo umunyarwanda n'ibye byose bibeho bifite umutekano, agashyira abahungu bafite imbaraga bafite ubushake ndetse bakanabikora kinyamwuga. Niyo mpamvu mubona u Rwanda rwacu kugeza amaginga ya ngaya ruri muri bimwe mu bihugu byo muri Afurika bitekanye bifite umutekano uhagije umutekano usesoye. Yagize ati rero nta gihugu na kimwe kitagira ubutasi mu myubakire yacu. Hano ugiye mu rwego rw'igihugu rushinzwe ubutasi urebe ko hatarimo umuntu ushinzwe ubutasi bwo hanze y'igihugu. Igihugu cyose kigomba kumenya imipango y'abanzi bacyo. Yakomeje agira ati ibyo Amerika irabikora, Ubufaransa burabikora, nta gihugu na kimwe kitabikora. Ibyo gutatanya n'ibindi bihugu nta gihugu na kimwe kitabikora. So u Rwanda ntibakomeze kugaragaza ko wenda ruramutse rubikoze byaba arimo guca inkamabere, nta gihugu na kimwe kitabikora kandi ibyo byose mwese nta muntu utabizi. Ugiye mu rwego rw'igihugu rushinzwe ubutasi urebe ko hatarimo umuntu ushinzwe ubutasi bwo hanze y'igihugu. Igihugu cyose kigomba kumenya imipango y'abanzi bacyo. Yakomeje agira ati ibyo Amerika irabikora, Ubufaransa burabikora, nta gihugu na kimwe kitabikora. Bo basanga naho
naho bahungiye bakabica kuko ba Osama bin Laden babasanze muri za Pakistani bakabakubitirayo, nta n'uwo bajyanye mu rubanza. Aho bazi ibyihebe bapanga, umupango mubisha kuri bo, barabyahuranya zigakamwa ayo zitahanye. Ni ukuvuga ngo niba wenda munibuka urupfu rwa Osama bin Laden, ni umwe mu bantu bari barakanze Leta Zunze Ubumwe za Amerika, ubwo ari umwe mu bagabye ibitero byo kuri Pentagon, ngira ngo murabizi ibyo bintu. Ariko bamusanze muri Pakistan, niho bamuciye, niho bamutsinze. So impamvu rero bamumenye ni gute, cyangwa se wenda impamvu babashije kumenya ko aherereye muri Pakistan ni iyihe? Ni ukubera ko bakoze ubutasi abariho baza kumusanga. So rero kubaho umuntu yavuga ngo gutya na gutya, ibyo ngibyo nyine ni ukunnya kuyumi. Senateri Evode yakomeje avuga ko nubwo u Rwanda rudakoresha Pegasus ariko ataterwa isoni no kuba rwaneka abanzi barwo. Ni ukuvuga ngo Senateri Evode yavuze ati abavuga ko u Rwanda rukoresha Pegasus, abo ngabo mu bihorere ni abasazi, baba babuze ibyo bavuga kuko u Rwanda nta Pegasus rukoresha. Ariko uwavuga ko u Rwanda runeka abanzi barwo, uwo nguwo we rwose nta n'uwamuveba bagavuge ngo rwose ngaga ukoze amakosa no. Ariko icyitwa Pegasus cyo u Rwanda ntayo rukoresha. Yongeye kugira ati nta soni naterwa no kuvuga ko u Rwanda rwaneka abanzi barwo, ari ibintu numva bidasanzwe. Kereka niba bashaka ko abantu bagira uburangare nk'ubwo izindi leta zagize, kandi ibyo ntibishoboka. Ariko akantu Senateri Vode yavuze muri mura kumva hano, uburyo karimo akantu keza cyane k'akaringushyo kanameze neza, yagize ati kuba wenda nakumva ko u Rwanda runeka abanzi barwo, nta soni byantera kuba navuga ko bakoresha ibishoboka byose ahubwo rukomeze rubaneke neza. Kuko niba bashobora kuregeza hakazamo ikintu cy'uburangare n'izindi leta zahozeho, icyo gihe ahubwo nibwo umuntu yavuga ati ibintu birakomeye cyane. Ariko niba rubikora rwose bakomeze bashyiremo n'umuhate mwinshi cyane kugira ngo abantu batazongera kurangara n'izindi leta. Senateri yongeye kuvuga ati ubu murashaka ko tuzabona umuntu w'ibandi aza akinjira mu rugwiro agafata ifoto ngo yakoze kudeta? Ibyo ntibizigera bibaho hano. Yatanze urugero rwiza, muramwibuka ngo witwa ngo Christian Maranga, ejo bundi muri Repubulika ya Demokarasi ya Kongo yaragiye avuye muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika rwose aragenda arindagira ngo muri presidence, afata amafoto, afata amavideo, avuga ko ngo yamaze gufata igihugu n'ibiki byose ahagaze ijambo, aragira ngo wa mugani ibyo nabyo, cyangwa se wenda utwo dukino tw'abana bameze nk'abarimo barikinisha tuzabere ku rugwiro koko? Hari ibintu bidashobora gukunda iwacu, ngira ngo murabizi. Ibi ntabwo ari ibintu ngiye kubigisha umunsi wa none, cyangwa se wenda ngo ibintu ngiye kubatoza. Ibi ni ibintu nyine bihoraho murabizi. Ariko iwacu ntibikora. Ntushobora kuzana ibintu by'ubusuruboni ngo uvuye muri Amerika, ngo uvuye hehe, uhita ujya gukinira ku rugwiro ngo wahafashe ukifata n'udufoto, kwenda kure. Yagaragaje ko hari ubwoba hagati y'ibihugu byo mu Burayi byari bisanzwe bifite ingabo mu bihugu bya Afurika bikomeje kwirukanwa, mu gihe nyamara u Rwanda rukomeje kugira imikoranire n'ibihugu binyuranye bya Afurika mu bijyanye n'igisirikare. Yavuze ko ibihugu nk'ibyo bitifuriza ineza u Rwanda, ahubwo ko bikeneye kurubona ari urunyantege nke, ibintu bitazashoboka bitewe n'icyitegererezo n'icyerekezo igihugu cyihaye. Urumva hari ibihugu bimwe byaratanze ingabo ngo mu muryango w'abibumbye, ingabo z'umuryango w'abibumbye zituruka mu bihugu by'i Burayi zose zari zaragize gute? Ariko magingo aya ngaya baratungurwa no kubona, bakabona ingabo z'u Rwanda
ziri za Cabo Delgado, ziri za Sudani, zirimo ziragarura amahoro muri ibyo bihugu n'ibiki byose. Abo bose rero ntago bashobora kwifuriza iki u Rwanda ibyiza cyangwa se wenda ngo bakomeze barubone ruri muri rukomeza kubaka ibintu bimeze neza cyane, ahubwo baba bumva bashaka kuzanamo utuntu dutuma n'ubundi rugaragara nabi. So yavuze ko ndetse yagaragaje ko inkuru zikomeje gukorwa bigizwemo uruhare n'abanyamakuru 50 bo mu bihugu bitandukanye bafite umugambi wo gusiga icyasha u Rwanda binyuze mu cyo bise Forbidden Stories. Nta kibazo na kimwe ushobora kuruteza kuko ibyo bavuga nta makuru y'ukuri arimo. Yashimangiye ko kuba u Rwanda rwagaragaza ukuri bishingiye ku gushaka kw'Abanyarwanda n'isi muri rusange kumenya ukuri aho guhumwa amaso n'ibyo bihuha bikomeje kwibasira u Rwanda. Umusesenguzi ndetse akaba n'umushakashatsi ku mateka na Jenoside Tom Ndahiro nawe yagaragaje ko abo banyamakuru batishyize hamwe ahubwo ko bashyizwe hamwe n'abafite inyungu mu kuba u Rwanda rwagaragazwa nabi. Yagize ati kandi ni ikibazo cy'abatera u Rwanda bitewe n'ibyo twageze ubu turavuga izi nkuru za Forbidden Stories, ariko hashize imyaka nk'ibiri kubera iki kibazo cy'abimukira bagitegereje ko bemerwa baba bari mu Rwanda. Amakuru yanditswe asabye u Rwanda iyo ni menshi cyane. Yakomeje kandi agaragaza ko hari abantu babona ko igihugu cya Afurika kidakwiye gutera imbere nta ruhushya bagihaye, ariyo mpamvu baba bashaka kuruharabika. Ku rundi ruhande kandi Sagaga Ernest usanzwe aba mu Bubiligi yagaragaje ko izo nkuru za Forbidden Stories zatanzweho ingengo y'imari itari nke kuko hakoreshejwe arenga miliyoni 2 z'amadolari y'Amerika, ni ukuvuga arenga miliyari 2 z'amafaranga y'u Rwanda kugira ngo izo nkuru za Forbidden Forbidden Stories bakomeze kugenda baziremarema bahimba bagira gute, ariko ibyo ngibyo ntabwo bizakuraho kuba u Rwanda rukomeza kwanda, rukomeza kuba rugari ndetse mu buryo bukomeye cyane bw'umutekano. Iyo bavuze ngo kwanda si ukwanda gusa ngo rugende rube rugari nga mahektari yiyongere, no, no mu buryo bwa buri financier, uburyo bw'umutekano u Rwanda nyine rugakomeza kuba u Rwanda nyine. Iyo bavuze ngo u Rwanda rugakomeza kuba u Rwanda, icyo bashaka kuvuga ni iki rero? Baba bashaka kuvuga ngo u Rwanda ruratera ntiruterwa ko. Ariko sinzi niba wabyumva neza. Yewe icyo gusa nababwira kuri no nkuru ya Evode nuko nanjye ku giti cyanjye ibyo nyakubahwa senateri Evode yavuze ntabwo nabijya kuri. Mu gihe u Rwanda rurimo ruraneka abanzi b'igihugu niba bashaka bazabikore nijoro, niba bashaka bazabikore ku manywa, ariko ku cyifuzo cyanjye numva ko ubwo byagombye gukorwa kuri bose. Ndetse ari iyo umuntu nyine aba so excited kuvuga n'ibindi bikamugora cyane, niyo mpamvu nyine ubona agoze ziba bishobora. Murakoze cyane bana.